Ibaze kubyara umwana, ikigo cyiza umwana wanjye akigeho, aririye umwenda bawumuhe, igiporezo cyose bakimuhe, umwana ni uwanjye. Mama, papa, rwa rukundo baha umwana. Ugeze mu ishuri, wahuriye n'agahungu katurutse i Kigali cyangwa katurutse, kakubeshya ibintu by'ibiboro by'inkundo, mubigiyemo. Nta nubwo akabikubeshya, nawe aragukunda pe. Muri ako kanya, ariko twabihereyeho ruguru ko batazi iki. Noneho ugasanga wenda aje kubona undi muhungu ukurenze cyangwa abonye undi mukobwa ukurenze. Tujye twemererwa ko habaho umuntu ukurenze. Uko byagenda kose. Igihe rero abonye uwo muntu ukurenze, akagenda akamukurikira, weho icyo ugomba gukora kugira ngo wihorere, kuko urumva ufite umutima mubi, urashaka kwihorera, kugaragaza agahinda kawe neza, ntabwo ari ukwiyahura. Man, abana bari kwiyahura. Ntabwo ari ukujya kwiyahuza ibimogi, ntabwo ari ukwiyahuza ibiyoga ngo ube umusinzi, ngo ugaragaze agahinda ufite. Cyangwa uhita uba umwehu, noneho usambane koko. Ubundi abagabo nyabagabo, iyo abonye nk'ikintu nk'icyo kimubayeho, nk'umuntu amubabaje gutyo, ahita avuga ati: "Byibura mbonye ikintu kigiye gutuma nkora cyane kanyiyemeyeho." Abagabo nyabagabo bakunda umuntu uhangana nabo, ubachallenginga. Ahita avuga ati: "Aha sakurikiye ufite utu tuntu n'utu turiya, mu myaka 2 ndaba ndufite." Ugahita ukora cyane, ugahita urenga uwo muntu udufite. yego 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 Noneho ugahita urya vigu imbere ye, noneho akicara akiga. Nicyo kintu ubundi wakagombye gutekereza. Waba uri umukobwa, agahungu karakobaje, akurikiye akandi gakobwa kari, ugahita ati: "Ngiye kuba umukobwa mwiza, wize, w'umunyabwenge, unafite indangagaciro, wiyubaha." Ajya asanga kamwe yakunze ni n'akabandi, ni akaninja kari aho, we nakubona abone muri no ku rwego rutandukanye, ntiyanagusuhuza.